abandi ko bayobora ari abagabo bazwi neza ko bafite abagore babiri bibiri ubwayo iravuga ngo umugabo ufite abagore babiri takwiriye guhagarara umurimo w'Imana ariko ko baratuyobora tukicara tukayoboka ngo Yesu Kristo yarabirangije ukuri kwahindutse ikinyoma kubera kudahishurirwa Yesu Kristo wapfuye akazuka ko turaca kukuri kugira ngo turye rimwe ngo ariko dupfe ukuri ariko guhishurirwa Yesu Kristo wapfuye akazuka.